Mwakaza na none kuri Basi Life TV. Uno mwe muzo mumenyereye tugeze ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dufate uyu mwe. Ngira nti gira ubuzima. Kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byisho byacu byiza kandi nkomeje gushima abantu mwese mukomeza kwana natwe. Uyu munsi tugiye mu kigisho cyiza cyane cy'amabanga y'urugo. Tugiye kwera hamwe igihingwa gikomeye cyane gifasha abagabo n'abagore mu byanye n'amabanga y'urugo. Ubwo ni ikibazo cy'abadamu batagira ubushake mu mabanga y'urugo cyangwa se abadamu bagira ikibazo cy'ubwumagare kuntu abagabo bafite ikibazo cy'imunigishimo yabo itaba ndende cyangwa se ngo igire ubunini buhagije kugira ngo igikorwa kigende neza ubwo niho ngiye kubwira. Ubwo rero nk'uko nsanzwe mbabwira ubushize bushakashatsi nigeze nakoraho bigaragara yuko ibintu bivura cyangwa se bifasha urugingo rw'umuntu runaka biba bikoze nkarwo. Ubwo rero ku bagabo by'umwihariko iki ni kiribwa cy'abagabo kuko gikoze nk'inkoni y'ibyishimo y'abagabo. Ubwo rero shuti zanjye bagabo ni ngombwa yuko mugomba kujya mukoresha iki kiribwa. Ubwo abadamu mutegura amafunguro mumenye ko kino kiribwa kitagomba kubura mu rugo. Abadamu mugomba kukirya mukakitondera kuko gikora ibintu byinshi cyane hirya y'ibyo mubanga y'urugo n'ubuzima busanzwe ariko ni kintu turaza kubigeraho cyane. Ubwo rero turifashisha igitangazamakuru cyitwa itsomethingsexy.com icyaka cyitwa Mrs in cyangwa se Mrs.in ndetse n'igitabo cya Guide des aliments et de leur pouvoir curatif cyaswe na Dr George Paprona Roger. Volume ya kabiri page 339 ndetse na volume ya mbere page 107 niho kokombre tu isanga ubushakashatsi bwayikoriweho. Wambaza uti se kokombre ifite izihe ntungamubiri kugira ngo ushishikarire kuyikoresha buri munsi. Ifite ibintu byinshi bitandukanye ariko higanjemo ibintu boni vitamine C ndetse na vitamine ya K ikagira umunyu wa magnesium, umunyu wa manganese ndetse na potasiyumu ikaje noneho n'amazi 95% bya kokombre ni amazi. Bivuze rero yuko mu bantu bajya bagira ikibazo cy'umwuma rwose kokombre nayo ibashishikariza cyane. Tugiye kureba hamwe n'ibindi bintu ibasha kubifite kuko ifite ibintu byinshi cyane bitandukanye nk'uko Dr George Papronage yabashije kubisobanura. Igira ibintu byinshi ariko nabo ndihuvuge ibirimo cyangwa se quantity ndasoma gusa ibirimo quantity zirimo nabo zivugaho kujya ngo twihute. Ikagira icyo twita energy ngo ni nk'imbaraga, ikagira amaproteine atandukanye, ikagira hydrate de carbone, ikagira fibre, ikagira vitamine A, vitamine B1, vitamine B2, ikagira vitamine B3. Tandatu twagiye gukora umuti cyane mu byanye n'amabanga y'urugo. Ikagira vitamine B12, vitamine ya E ndetse n'umunyu wa calcium, umunyu wa fer hirya ya bya bindi twavuze bindi yiganjemo. Ubwo rero ikagira n'umunyu wa zinc. Ibi byose twabonye neza yuko ari ibintu bikora mu mabanga y'urugo. Ubwo rero mugabo muri restaurant ahantu hose uzajya ujya ugiye kurya salade uramenye niba hari kokombre n'ukayinyureho. Mu rugo buri munsi abadamu mutegura amafunguro rwose mutegetswe kujya mukoresha kokombre buri munsi kujya ngo mufashe abatware banyu bakomeze kugira ubuzima bwiza bwerekeranye n'amabanga y'urugo. Mugiye kubaza muti se nimba uvuga yuko ibasha gufasha irafasha bandi. Tugiye kurebera hamwe impamvu umugabo wese n'umugore wese bagomba gukoresha kokombre. Ubwo ni ukuvuga ngo nongeye mbisubiremo ni abagabo bafite ibibazo n'abagore bafite ibibazo. Abagabo bafite ibibazo bijyanye n'uko inkoni y'ibyishimo nanone itabasha gutinda ngo ikore igikorwa mu gihe kirekire. Ubwo muntu uvuga ngo abasoza vuba aba ni inkoni y'ibyishimo igwa vuba itamara umwanya nibo bakeneye gukoresha iyi kokombre buri munsi. Abadamu bagira ubukonje batagira ubushake mu mabanga y'urugo by'umwihariko abakiri batoya abageni rwose iki ni ikiryo cyanyu cyane ko imyanya y'ibanga yo niba itarakanguka ni ngombwa ko mugomba kurya ibiryo bibasha kubafasha kugira ngo bibashe gukanguka vuba. Ubwo rero ni ngombwa rero yuko muha agaciro iki kintu. Tugiye kurebera hamwe se ku bagabo ibafasha iki nk'uko twabonye zino ntungamubiri zose zirimo
Hirya y'ibyo ubushakashatsi bugaragaza neza ko ubushakashatsi bwakozwe muri 2011 bugaragaza neza yuko kokombure ifite icyo twita stririne ibasha kwihinduramo arginine nayo kwihinduramo nitric oxide twabonye neza yuko ariyo ituma imitsi ikwirakwiza amaraso mu myanya y'ibanga byihuse. Ubwo rero ni ikiribwa cy'ingenzi ngira ngo mubashe guha agaciro. Ubwo rero abagabo bakeneye kurya iki kiribwa kokombure na abagabo badatingana mu mabanga y'urugo na abagabo rwose bafite ikibazo cya erectile dysfunction. Nuvuga ngo inkoni y'ibyishimo ntabwo yuzuramo amaraso vuba ngo yongere ubunini n'uburebure. Abo nibo birebwa. Ndetse n'abadamu batagira ubushake bagira ubukonje bwinshi. Nibo bagomba gukoresha iki kiribwa cyane. Ubwo rero ubushakashatsi bwakozwe bwabigemeje n'ubwakorewe ku bagabo 24 bafite imyaka iri hejuru ya 56 bari bafite ikibazo mu mabanga y'urugo gutera akabariro byanga kubera yuko badatinda cyangwa se mo kimwe inkoni y'ibyishimo igwa vuba mu gihe igikorwa kigitangira ikaba irarambaraye. Ubwo rero bariye kokombure mu gihe cy'ukwezi aba bose mu gihe cy'ukwezi babonye igikorwa cy'imonono ari byakosotse. Nongeye mbisubiremo nanone abantu bafite ikibazo mu mabanga y'urugo bashaka gukoresha ibintu by'imiti bita bikora ako kanya. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi nk'abagabo bakunda gukoresha iki umuti witwa Viagra. Ubushakashatsi bugaragaza neza yuko abantu bakoresha Viagra bagira amahirwe yo kuhuma amaso byihuse ndetse n'ikindi bakagira umutwe udakira. Ubwo rero gukoresha imiti abantu muyikoresha birabafasha muri ako kanya ariko mu gihe kirambye ntabwo bibafasha. Niyo mpamvu mpitamo ko abantu bimenyerera kugira gute kwivurisha ibiryo. Ibiryo ni ibiryo biragukosora umubiri kandi ntabwo ibiryo ntabwo ari ibinini. Bisubiramo ntabwo ari imiti ntabwo ari ibinini. Uvuga ngo Mr. Tungo ndaba nkize icyumweru ndaba nkize. Buri kibazo ufite ikintu cyagiteye nimba warahashize imyaka 5 ufite icyo kibazo. Ntukire yuko nurya kokombure mu cyumweru kimwe urabukize. Biravuze ngo ugomba kubigira ubuzima bwawe bwose ukajya ukora ubirya noneho ukagiraho bikagufasha ugakira. Ngewe ubumenyi cyangwa se kwivurisha ibiryo nabitangiye muri 1988. Bivuze yuko hari ibintu byinshi najya ndwara gusa indwara najya kontrola zikire ariko ibijyanye n'ubu buzima busanzwe nta ndwara ndwara kuko nkunda gukoresha ibyatsi niba ari ibyatsi cyangwa se n'ibiryo bibisi akenshi. Bivuze rero yuko ibi bintu rwose ndabihamiriza yuko ni umuti ukomeye. Abagabo abagore rwose ibi ndabibashishikarize kuko ni ibintu birakora cyane. Uyu munsi ndashima Imana yuko hari abantu twatangiranye bino byigisho. Uyu munsi bamwe buhamya abadamu abagabo yuko ibyigisho babikurikije babikodesheje kandi byabafashije bakize. Ubwo nawe tugitangira na uyu munsi menya yuko bino bintu birakora. Hari umujya mumbaza iby'imiti isanzwe wayikoresha ariko ntabwo ivura neza nko gukoresha ibiryo. Icyo kintu nongeye gishimangira. Hirya rero ko kokombure ikoreshwa mu mabanga y'urugo mbese ivura abantu bafite ikibazo cyo mabanga y'urugo ibasha gukiza n'ibindi bintu bitandukanye. Icya mbere ikura myanda mu maraso. Twabonye neza ko amaraso yuzuyemo imyanda ari mu bintu atuma noneho agenda ibyanda byinshi byuzuyemo n'ibivuta n'ibiki byose bituma amaraso atirukanka mu nkoni y'ibyishimo cyangwa mu myanya y'ibanga y'umudamu gikorwa noneho ntikigende neza. Bivuze rero ko kokombure ikura imyanda mu maraso ikanayisohora ikoresheje inkari binyuze mu nkari. Noneho rero bigatuma n'impyiko ikora neza. Abadamu ntabwo igikorwa cy'amabanga y'urugo gikora neza mu gihe impyiko zifite ikibazo. Bivuze rero ko kokombure yoza n'impyiko ituma impyiko zikora neza n'amatembabuzi cyangwa se yamariwa yose akagomoroka neza kuko impyiko burya nizo zibitegeka bitewe n'ibintu byinshi nagiye nkora nk'ubushakashatsi. Igikurikiho cya kane ituma umwanda munini usohoka bivuze ngo na constipation wakora wagira ukoresha iki kokombure. Igikurikiho cya gatanu yoza uruhu, inzara n'imisatsi. Abantu benshi bamaze iminsi bambaza ngo wisiga iki, nawe babwiye ntabwo nisiga ibintu bihenze, nisiga amavuta yo mu gikoni. Ubwo rero noneho no kurya nkarya ibintu nk'ibi by'ibintu bibisi cyane. Ubwo rero niyo mpamvu ngira ngo mbabwire neza yuko gukoresha ibiryo ni ikintu kivura. Ubwo rero iyo ndimo kwivura ibi byose
nabo nkoresha iki nabo nkoresha ekukombre zo nyine mvangamo nibitunguru harimo natungurusumu mu ngubu harimo namakaroti ndetse n'inyanya isahane yose rwose ukayikirika kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza ubwo rero none igabanya ibiro mbibi byose ndikoresha kugira ngo ngabanye ibiro abantu benshi banze mfite ibiro byinshi nari mfite ibiro birenga ijana byari bigera ku 160 ariko kuva nakoresha ibi bintu byinshi kandi mwibuka neza yuko ushobora no kugera gute kugira ibiro byinshi atako ari ibintu byinshi ahubwo na stress bwazo zishobora gutuma ubyuha ubwo rero mu buryo bwo kugenda nkira stress ibi biramfasha mu kugabanya stress no kugira ibyo bintu byinshi bigenda byirukanka byose bikagenda bigabanuka ufite ibiro biri munsi y'ijana noneho maze kutakaza ibiro birenga 12 ubwo rero nagira ngo mushishikare gukoresha bino bintu kuko birakora nanone igabanya ubukana bwa diabete abantu barwaye diabete rwose kokombre ni kintu yo cyanyu kandi rero ukoresha bino bintu ntabwo ari ukuvuga ngo urakora estetike ya salade rwose ihambaye urabona n'utuntu nagiye nkataguramo ducecete duto dutoya bikabasha gufasha rero wabasha kuyirya rero ari mbisi nk'uku nk'uku kokombre ubu ngubu nashyizemo kokombre yuzuye yose niyo nari nakase ndetse nkatiramo n'iki n'amakaroti nanjye nzagenda mvuga ibyiza byayo harimo n'inyanya hakazamo n'ibitunguru by'umutuku tunguru y'umutuku buriya nibyo bibikora umuti cyane hakazamo n'iki na natungusumu nayo irimo ibi rero nibyo mbasha gukoresha mu gihe cyo kwivura indwara nyinshi zitandukanye ubwo rero wajya ari mbisi umuhano harimo n'ikiko cya olive ndetse n'umunyu umunyu uriya babanya diabete kubera kuriya munyu dukoresha mu gikoni yuriya ari mubisi nawo gutera ibibazo ni ngombwa rero gukoresha umunyu abanya diabete bakoresha noneho rero ubasha no kwirya iri mu ifuru wayitetse cyangwa se ukayota mu ifuru n'ibindi biryo urimo kotsa ariko mu kwivura ndashishikariza abantu ngo mujye mukoresha ibintu bibisi iyo bintu bitetse buriya biba byagabanyije iki imbaraga zo kuvura ubwo rero reka mbumve ukuntu kano kantu kameze agakokombre rwose kinitse mu mavuta no mukuyu kameze neza cyane gura abantu benshi mujya mumbaza ngo urasa ufite uruhu rutoto ngo ibintu nirira si ibintu birahambaye ni ibintu bidahenze cyane ushobora kubibona umuntu wese yabibona ariko buno umunzi ko ni umuti ukomeye cyane mu kanya ndagize ikigisha nyine ndahita ngitaho ibi rero nibyo nabashije kubona bibasha gufasha abagabo n'abagore ariko n'abakobwa n'abasore bino bintu babasha kubikoresha uko ni umuti uvura mbese ukubasha kukuvura mu bintu byinshi bitandukanye nyagara mabanga y'ubwo gusa ariko ndageza gikubire bijyanye n'amabanga y'ubwo ese hari ikindi kintu ushobora kuba wambwira cyangwa wanyunganira mu byo ntavuze nyandikira muri comments iyo urumushya kwica no kora like kora subscribe cyangwa sabone ndetse ukoresha kugira ngo n'ibyinshi byawe ku bantu benshi igice kwa namwe ndakubona yedohote umwe naho utaha muri video ikurikira bye bye.